Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese mwa mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. By'umwihariko mboneraho no gukomeza kubifuriza intangiriro nziza z'umwaka 2021. Twihuse cyane rero tudatinze tugiye kunyarukira ku itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yo kuri uyu wa kane Mutarama 2021. Ni inama rero benshi bari bategereje ko iri bufatirwemo imyanzuro ikakaye bitewe rero n'uburyo muri iyi minsi ishize hagati y'ibyumweru bibiri bishize uburyo rero iki cyorezo cyagiye kigaragaza ubukana bukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, dore ko aribwo hagaragaye ubwandu buri ku rwego rwo hejuru ndetse n'imibare y'abahitanwa n'iki cyorezo cya coronavirus yarazamutse cyane ugereranyije n'ikindi gihe cyose cyabayeho kuva iki cyorezo cyagera no mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi nama rero ikayimaze gufata imyanzuro ikakaye tugiye kurebera hamwe gatanu kuri gatanu, ariko kandi nkwibutse ko tukugezaho n'andi makuru atandukanye twibanda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, birumvikana haba muri politiki, muri showbiz, sport, ubumenyi, imyidagaduro n'andi makuru menshi batandukanye. Wareba aho hasanditse subscribe ukakanda ubundi gatanu kuri gatanu ukajya ukomeza kubana natwe no mu yandi makuru ndetse n'ibiganiro binyuranye tuba tugenda tukugezaho. Ni kuri uyu wa mbere tariki enye Mutarama 2021, inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village Urugwiro iyobowe na minisitiri w'intebe noneho nago kuri uyu munsi yari nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame. Inama y'abaminisitiri rero yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 14 Ukuboza 2020. Ni nyuma rero yo kubona ko imibare y'abandura icyorezo cya COVID-19 kikomeje kwiyongera, aho rero kimwe cya kabiri cy'abahitanwa n'icyorezo cya coronavirus mu kwezi kumwe nibwo noneho cyagaragaye no ku kwezi kwa 12. Inama y'abaminisitiri kandi ikaba yafashe ingamba zikurikira mu rwego rwo gukomeza kwirinda ko COVID-19 ikwirakwira mu gihugu hose. Abantu rero bakaba basabwa kugabanya ku buryo rero bushoboka impamvu zituma bahura kandi bagakora ingendo gusa zemewe. Ni mu rwego rero rwo gukomeza gukumira ikwirakwira ry'iki cyorezo cya COVID-19, abaturarwanda bose barongera kwibutswa ko ari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19, harimo nko gusiga intera hagati y'abantu n'abandi, ari kwambara agapfukamunwa neza no gukaraba intoki kenshi gashoboka. Ikindi kandi abatazayubahiriza bagomba gufatirwa ibihano kubera ko iki cyorezo gikomeje kugaragaza imbaraga nyinshi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ingamba rero zikurikira zo zigomba guhita zishyirwa mu bikorwa guhera kuri uyu wa kabiri tariki 5 Mutarama 2021, kandi zikazungira kuvugururwa nyuma y'iminsi 15 hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima. Ingendo rero nkwibutse ko kuri ubu noneho zirabujijwe guhera ku isaha ya 2 z'ijoro kugeza ku isaha ya 10 z'igitondo. Ibikorwa byose kandi by'abikorera harimo n'iby'ubucuruzi, resitora, hakaza butiki, amasoko n'amaduka, ibyo byose rero bizajya bifunga ku isaha ya 12 z'umugoroba noneho. Ingendo hagati y'uturere dutandukanye tw'igihugu no hagati y'uturere n'umujyi wa Kigali zirabujijwe kereka ku mpamvu za serivisi z'ubuzima cyangwa se izindi serivisi z'ingenzi. Icyakora rero imodoka zitwara ibicuruzwa bazo zemerewe kugenda mu turere twose, ariko kandi nizitwara abantu barenze babiri. Bamukerarugendo b'imbere mu gihugu n'abavuye hanze bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 mwibutse ko bo bemerewe gukomeza ibikorwa byabo by'ubukerarugendo. Ibikorwa rero by'inzego za leta n'abikorera bizakomeza, ariko kandi buri rwego noneho rugakoresha abakozi 30% by'abakozi bose, abandi akazi bakagakorera mu ngo zabo mu rwego n'ubundi rwo gukomeza guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Amateraniro rusange harimo imihango y'ubukwe
yikorerwa mu nsengero kwiyakira n'inama ibi byose nkwibutse ko bibujijwe imyitozo ngororamubiri ikorewe mu nyubako y'imyidagaduro cyangwa se gym cyangwa se kogera muri piscine birabujijwe icyakora abantu bacumbitse muri hoteli bo bemerewe gukomeza izo siporo zombi kuri hoteli bacumbitsemo ariko kandi ibyo byose bakabikora ruko berekanye ko bipimishije iki cyorezo cya COVID-19 umubare rero wabitabira ikiryo nkwibutse ko utagomba kurenga abantu 15 icyarimwe ndetse imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 30 inama ya ministri kandi ikaba yemeje amasezerano hagati ya guverinoma y'u Rwanda ndetse n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru FIFA ayo masezerano akaba yemerera FIFA kugira icyicaro hano mu gihugu cy'u Rwanda ni muri iyi nama ya ministri n'ubundi turaza kugaruka mu kanya tubisesengura ndakwibutsa ko iyi nama ya ministri yemeje imishinga n'amategeko turaza kugaruka mu kanya gato tubirebera hamwe nkwibutse ko rero ibi byose byashyizweho umukono na Dr. Edward Ngirente ministri w'intebe w'igihugu cy'u Rwanda ngayo nguko rero girango murumva yuko uko iki cyorezo cya coronavirus gikomeje kugenda gikaza umurego no mu gihugu cy'u Rwanda inako leta nayo yongiye gukaza ingamba zo gukomeza akukirinda mukomeze mugire ibihe byiza rero 5/5 ni mukanya gato nkomeza nubundi mbagezaho nandi makuru atandukanye Tuve mu Burundi tujye mu Rwanda. Bamwe mu baturage ntibishimiye ibyiciro by'ubudehe baherutse gushyirwamo. Bavuga ko bitajyanye n'ubushobozi bwabo. Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu isobanura ko umuturage utishimiye icyiciro arimo akwiye gusobanura ikibazo cye mu nama y'abaturage byakwanga akakijyana ku rwego rw'akagari. Ni inkuru ya Sumuta Kaboyi. Ibyiciro by'ubudehe bishya byagizwe 5 aho kuba 4 nk'ibyari bisanzwe muri ibi bishya umuntu ufite amikoro menshi ahabwa inyuguti ya A kugera ku bakeneye ubufasha bwa leta bahabwa inyuguti ya E Ikiciro cya A kirimo urugo rwinjiza amafaranga arenze 1,600,000 ku kwezi cyangwa ubutaka burenga hektari 10 mu cyaro na hektari imwe mu mujyi Ikiciro cya B kirimo ingo zinjiza amafaranga hagati 1,635,000 kugeza ku 1,600,000 buri kwezi cyangwa ubutaka guhera kuri hektari imwe kugera kuri hektari 10 mu cyaro na metero kare 300 kugera kuri hektari imwe mu mujyi Ikiciro cya gatatu se kirimo ingo zinjiza buri kwezi amafaranga kuva ku 45,000 kugeza ku 65,000 nawe ikiciro cya D kikabarirwamo urugo rwinjiza munsi y'amafaranga 45,000 ku kwezi cyangwa ubutaka buri munsi ya 1/2 cya hektari mu cyaro no munsi ya metero kare 100 mu mujyi Ikiciro cya gatanu cya E kigizwe n'abadafite ahantu na hamwe bavana imibereho kandi bageze mu zabukuru cyangwa bafite ubumuga uburwayi bukomeye abana b'imfubyi ndetse n'urugo ruyobowe n'umuntu umwe ukiri umunyeshuri benshi mu baturage bavuganye n'ijwi rya Amerika bagaragaza ko bashyizwe mu cyiciro cya C abaturage bo mu kagari kambyo umurenge wa Mayange mu karere ka Bugesera abaganira n'ijwi rya Amerika basobanura ko bagenzi babo babashyize muri iki cyiciro kandi bigisabwamo batabyujuje benshi bahuriza ko ntaho bagira bakura amafaranga iki cyiciro cy'ubudehe bagushyize muri kangahe ngo ni se hayo ninjiza nge mbona ifaranga ari uko nsaruye muri ako kingoti wowe bagushyize mu cyiciro ntabwo nabisobanukiyemo neza no vuga ngo ni se oya ntabwo nakishimye kuko abaturage nibo bashyiraga abandi mu cyiciro wowe bagushyize mu cyiciro Muri se na sambu ufite kandi na n'amafaranga twinjiza na n'ahandi dufite tuyakura none bashyize muri se kandi nari ndi mu cyakabiri narabivuze baranga kubera ari abaturage badushyiragamo numvaga najya mu cyanyuma kubera ko umusaza yahumye nta mfite imyaka 78 uwo musaza afite 80 ubwo rero nta kintu tukimarira Abayobozi rero babanje kwitambika mbere hose baravuga ati icyiciro cyo hasi ntabwo dushaka umuntu kijyamo ntitukereka ikimuga gikambakamba nicyo kiri bugeyo handi rero ushobora kuba udakambakamba usa n'ukambakamba ufite amaguru kandi nta kintu ufite winjiza iki cyiciro kandi gishyirwamo umuturage waba ufite ubutaka kuva ku gice cya hegitari kugera kuri hegitari imwe mu cyaro na metero kare 100 kugera kuri metero kare 300 mu mujyi abaturage bakumvikanisha ko n'isambu ivugwa muri iki cyiciro ifitwe n'abantu babarirwa ku ntoki duhinga nyine dukorera amafaranga iba tuvuga ko tudafite amasambu tuba tuvuka mu muryango turi abana nk'abatandatu noneho wa mubyeyi yaguha akaguha ka kingota kingote iyo dufashe ka kingote cyangwa akabanza ntabwo tuvuga ko ari isambu bwo kuvuga ngo mfite isambu kandi isambu tubara ngo ni hegitari
iyo fashe imingoti birya nk'umungoti rero n'impamvu ngo nta sambu tukakubwira ngo nta sambu ariko noneho urundi ruhande bakavuga ngo ni sambu nta na gasambu gasambu dufite na kantu gatoya rwose tukibasha twagahingaga je nabwo tukakamara Munyamanga wa leta muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu madamu Nyirarukunda Inyasien yabwira Ijwi rya Amerika ko abaturage batishimiye ibyiciro by'ubudehe bashyizwemo bahita ubundi bajurira inteko y'abaturage iba yabashyizemo byakwanga bakaba bagize ikibazo cyabo ku rwego rw'akagari ibi byiciro by'ubudehe bishya birareba abanyarwanda babarirwa muri miliyoni 16 z'abenegihugu mu byiciro birangiye hakunze kumvikana abatari bake babyijujutira ko byakozwe mu buriganya maze bituma bamwe bavutswa uburenganzira bwo kubona zimwe muri serivisi z'ubuvuzi kurihira abanyeshuri n'izindi leta igasobanura ko ibi byiciro bishya bitazongera gushingirwaho mu gutanga izo serivisi nubwo biruko ariko abaturage batari bake barifuza ko bashyirwa mu cyiciro kizatuma leta yongera kubagenera imfashanyo Asumta Kaboyi Ijwi rya Amerika I Kigali